Reka tubifurize ibihe byiza nshuti bakunzi ba Bingwa News TV aho muherereye hose. Amahoro y'Imana nakomeze kubana namwe. Uyu munsi turi tariki 13 ukwezi n'ukwa 11 umwaka n'2023. Ngende Patrick Maisha. Magarambe Theodore. Teoraho. Naho neza mayi. Weekend yagenze neza. Siku mink. Meze neza. Cyane. Ah, ngiye ka gripe kameze fo. Gripe irahari. Eh? Irahari sinzi icyo gripe ipfana n'imvura. Nibyo. Izuba ribaye ryinshi ni gripe, imvura yabaye nyinshi ni gripe. Ngiye iginyataka. Ko ntangiranye n'inkoro birasoza. Ndagusengera. Amina. Ya, Theo. Weekend yarabaye uyu munsi turi kwa mbere hejo habaye wagahenge andarusozara hejo habaye wagahenge gusa uyu munsi agahenge faridesa ntabwo ishaka ko kabaho urumva bitewe n'ibibunda bikomakomeye komeje kugaba urakire aha yatari babyihanganire nakundi mari gukuvuga yego komeje gutera amabombe yaturaza kuza kubigarukaho mu mujyi wa Goma mu byukuri ibintu ntabwo bimeze neza inzara ibamereye nabi burya yamaye interieri ajya bavuga mante interieri muri interieri iyi ibintu bitameze neza mu mugi ntabwo na umugi ura usa na utagetse ubuzima burahagarara mu mugi ubuzima burahagarara mu mugi aha deka turebe muri Goma kwinjira muri Goma ubuzima bwa bavuga ikinyarwanda cyane mu bwoko bw'abatutsi buri mukaga nawe niko bibona naye masa no mukanya sa kwa mamu arabaza rindo bateye mu rugo rw'umuofisiye ukomeye cyane ingwe byiri noneho n'umwana ari muri urwo rugo yagikura mitiyo muhanda abazarindo rero barabwirukana nk'abari guhiga imbwa injira mu gipango amwinjira nabajya kumushakisha ngo yari yageze ate akigura mituyo kugura mituyo abaye nka kabongo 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 kizondi turamushingura nabonye ejo bashinguye uyu munsi nesha bashinguye wa mukapiteni bicanye n'umuryango wandi barasanye n'umuryango we Isake Manzaresho we nta yaratarapfa gusa byaje kurangira n'abapfuye umugore abana none nawe yapfuye abana n'umugore w'abashinguye ubushize ikintu cyambabaje rero umuntu arapfa mbene kare akageni ari umusirikari wa leta bakamwishyuza morugi amadorari 600 moruki ega famiye zagenda zirateranya aribo bamwishe aribo bamwice na nizo nkundo kubyagenze ninge byirereka ati buri rugo rugo bwo kwera ko yari mu ofisi ukomeye yitabaje generali niyo yohereza abasirikare baza kubasubiza inyuma bagera mu rundi rugereka basangaho umumama w'umushyitsi barakubita abasirikare n'ubundi bajya gutabara abunamira hejuru akurumva nyine bagiye kubera ko ni umuntu ukomeye nyamara dora tubivuga ariko amaherezo
sinzi kumva hari uko bizagenda mu mujyi wa Goma byo nibibazo tukiri mu mujyi wa Goma buriya aba FDL ahantu bari barahantu bita ku Rumeneti araza rufunda bisha abantu benshi muri kari agace umuntu wese watambukaga aya makuru naye hawe n'umuntu ndayibagirwa mu byumweru nka bitatu bishize umuntu wo hasi za bunyori hasi yarambiye ngo hari hatikiriye abantu benshi mu bwoko bw'abahutu babakeka mbicwa na FDL FDL bara kubonaga uwo babonye wese urumva baba gukeka batabatakuze muri ako gace ibitaga ngo urumutusi cyangwa urumuhutu bahitaga baguca umutwe baraguye benshi amfite twino umujyi wa Goma hari ikindi kibazo gikomeye abafite amatelefone sibyo smartphone ni ikibazo bapfa kubona mu ifoto y'umusirikare n'infraction y'umusirikare se FARDC apfa kuba ari umusirikare yego ko siko numva ari ikibazo none iyo bayibonye bajye kumviriza ibyo uvuga ni ikibazo rero umukwabo urakorwa bikitwa kugiye gukorerwa abakongomani bose ariko bagera ku nzu z'abavuga mu Kinyarwanda abahutu n'abatutsi makahatinda bigaragare ko abantu bari mu mujyi wa Goma bari muri risque n'abahagenda nsaho inkuru numvise ko kuwa gatandatu bazarendo barwanya ubwabo barayumvise ibarwaniye mu bihambwe dukomeze na update rero reka dukomeze na update mu kibaya cya Kibumba gihuza umujyi wa Goma na Kibumba amazi iminsi ibiri aragahenge ku cyumweru n'uyu munsi uretse ku isabato babombariza amasaha y'umugoroba ariko gisere wenda hagize ibihinduka urumva reka twinjire ku mushaki ku mushaki n'ubundi haracyarunzwe abasirikari n'uyu munsi ibiro y'abarumba barunda rwose gusa Theo M23 uburyo bari gupangira mushaki n'abasirikari bamaze kwagira barenga 1,000,000 urumva mushaki 1,000,000 ku Rwanda rwa leta mushaki bakinye trick ngo hari impunzi zavuye muri rubari nizavuye zakagusa zarahungiye bihambwe bashaka ngo bazizane zize ku mushaki izo munzi nizimeze gute bagiye baratoranya batoranyamo babandi ngo cyagiye mu 23 yari yaragiye baragiye bafata igitari urakize inturusu ibiti baravuga bati babatutsi baragiye ntago bazagaruka baca imbaho batwika makara na bya bikuyu byabo barabihinga none ejo bundi bagarutse bageze za kirorirwe cyage batakaga za kirorirwe bari kwerekeza za gicwa na za kagusa abaturage baravuga ati rero katubayeho n'abaturage bikagusa na za rubari barahunga bo bahunze mbere bamaze guhunga bahungira za bihambwe dufite amafoto ya za tente zabo aho bari kubaka bagiye FRDC yagiye ifatanyije n'abarundi baragenda
bafata baba turaje babarondera mu bandi barabazana ngo baze bubake ku mushaki ahahoze isoko ry'inka ariko n'ubu ngo riracyahari ndarize ari ku gasozi gutya ku gasozi gutya ngo noneho umugambo hari nubwo abaturage bategeze abimenya gusa makuru fite nuko bafite ubwoba nabo bakavuga bate se Ventura yaza hangaha cyagenda te kwiri hafi milometero nka 2 cyangwa 2 n'igice umugambi bafite twamaze kumenya nuko ngo Ventura ngo nibegera bashobora kuzicara amwe muri bari abaturage bakabyitirira ebu 2023 urumva asiga akavuga ngo ni ngo bari kwihorera kubera ko ngo bahinze iki imirima yabo ngo banatemye nibiti byabo bakabicanamo makara ibindi baka bibazamo imbaho M23 babe hang icyo kintu kirahari urumva so niyo trick ba mukanya bawaza basura aho ngaho ngo bagiye kubaka ariko abaturage ntibazi impamvu yibyo namarimo ubugome burenze burinze burenze ukwemera gusa mwabaturage mwe mubimenye ni gutyo umugambi wamaze gupangwa uretse ko ibuye ryagaragaye niba rikigeze gute niba rikishe isuka niba rikishe isuka ariko sariye ko mabuye agaragara akarushaho kwica isuka ariko iyo byamaze kumenyekana ubwo na urabyumva nyine abo bireba hagati ya M23 na FRDC FRDC bintu muri gukora mukajya kwica abaturage ngo muzabyitirire isi amateka za hehe urumva nuwo mugambi uri hariya mugambi mubisha uyu munsi biriwe bamena abasirikare nanone biriwe baza kandi nakantu gato yandi kwibaza abo basirikare bose baje kumushaki kukantu kangana kuriya byancanze urumva turacyari muri update hirya no hino umutekano ni wose haba ku ruhande rwa FRDC n'uruhande rwa M23 uretse bambo na za kishishe hiriwe imirwano kishishe kishishe ni M23 yahageze ubu ni yihagenzura bambo bari bamaze iminsi gusa habaye n'amabombe menshi ari foto itazamva mu mutwe ifoto ya kane bakubise mu mutwe kari kwinjira mu nzu y'abo mu muryango iriya foto ntago izamva mu mutwe simbizi manza sinzi cy'abategetsi babatekereza ariko nk'umuyobozi ubonye ifoto yuri ya muziranenge ugakomeza ukarasa ahantu wa mugani abana babo baba bibereye mu Bubiligi baba bibereye iburayi turakigaruka baba bibereye iburayi birababaje Theo mujye wa Goma umaze iminsi mu icuraburindi amabombe FRDC agiye rasa yateje ibibazo yarashe amapironi urumva none icyumweru kirarangiye none icyumweru kirarangiye bari mu icuraburindi urumva rero ntago byoroshye sibyo icyaba cyiza twebwe icyo twifuza ni umutekano ariko nanone buryo umuntu arwana afite ibyo arwanira ikigaragara cyo nikiriho nuko imirwano yo irakomeye kandi irakomeje ariko arakantu nibagiwe uziko buriya iriya mitwe y'abazalendo umuyobozi iriya mitwe y'abazalendo umuyobozi abari uwo muri ubwo bwoko bw'umutwe umwungirije abari mu FDL buriya ngo bakambuzi bose n'aba FDL bavuye mu Rwanda abo bashire mu Lumba n'isiri yamaze abo bita ba mahoro urumva bari bose n'aba FDL bavuye mu Rwanda ariko mahoro witwe dusanzwe tubizi ko bari ku Kibuye urumva ngayo nguko
bagiye bihinduranya icyo usabwa no gukora subscribe ugakora share ugakora na like kugira ngo uje wakire ibiganiro byacu ubya buri munsi uwifuza kudutera inkunga wakora kuri nimero 0788 73 83. So Theo wanyarukira muri side ngaya makuru ari muri Norkiv urakoze cyane. Muri side rero kibazo gikomeje kuvugwa ni ingabo z'abarundi zikomeje kurundwa ku mupaka. Uyu munsi hagaragaye bari hagati ya 300 na 400 berekeza za Kamanyura. Hakaba hari ndi konvoi yari iherutse mu minsi ishize iyo yavuye Kamanyura yerekeza mu bice bya Nyangezi. Niho bagiye. Abandi baracyaraho ngaho muri plane muri misiyo nguye kuja kwifatanya na leta birumvikanye na FDLR mu kuja kurwanya komeza kurwanya M23. Ikindi nuko ku munsi wejo Tshisekedi azageza yego kwa kongomani ngo ijambo ngo ry'ubuzima bw'igihugu mu nteko ishinga amategeko imbere ya Sena imitwe yombi n'abadepite n'umutwe wa Sena azabageza ijambo ngo ry'ubuzima bw'igihugu arakekwa yuko shobora gusubika amatora. Birakekwa gusa iyo nama yatangiye uyu munsi y'abasenateri ejo nabwo azagira icyo avuga kuri leta de siege niba azayikuraho cyangwa niba azayigumishaho. Nibyo ngo bari bamaze iminsi bashobora kubitorera ejo bakabyemeza cyangwa bakabihakana. Aho twari tunyarukiye i Kinshasa Maisha hari ijambo ritangaje nifuza ko muri commentaire none tuza kuri garukaho. Uyu munsi Beni hapfuye abantu 19 akomereka batagira ingano batemaguwe. Yego. Sikaba batangivuze. Ni gute ije Beni ritaje bivugwa. Nabute. Ariko Norokivu aba M23 isi yose irahaguruka. Akasaga kinomwa. Aba rero bapfuye. Dukomeje namakuru avugwa Inyangezi. Nuko nabo ngo batangiye gutoza abazarendo. Harimo gakino. Ndaribaza Inyangezi aba barundi ko bagiye bakabungiye kwereza abandi tebaba ari mu bantu bafite uruhare mu gukereya icyitwa abazarendo ari gutozwa nande kuki bagiinyangezi akaba hatangiye kuvuka ibyo bikorwa cyane cyane twatumenyereye muri Norokivu kuri muri Sidiki batangiye kubatoza kandi abazarendo sabandi nibari abamahimaye. Ako se ntanuko bizana makuru mfite Theo makuru mfite naguciye mu ijambo nuko abashibanze abashi ntago babyeme nashi bavuze bati twebwe ntago twohereza abana bacu muri zo ntuzo bazi ubwenge Theo ubwo bari kugenda n'ababembe n'abapfurero n'aba ese bari abagiye nicyo kintu nange kukubwira ije sibo nabonye bari gutabaza ngo guverinema gwisha tujisha bari tupatiye burozi wabonye kuri yagiye yiyemeye kumwe na kagasaza k'imyaka 150 ngo ni ka generali urumva arangije ejo numvaga ari gutakamba ngo bari abarose kandi wa mubembe waruvuye bunyakiri ngo bari abaroze kandi hariya ni imitwe batsinzwe urugamba ariko garagaza imitwe ngo impamvu batsinzwe ngo nuko barozwe. Oya mayi ari bintu bishekeje rwose kera ka video nanjye karanshekeje ni gute bakoroga yatangiye sa nurwaye arangije arasambuka ngo bari ni roga ngo mfiri igihugu ngo naringiye kurasa M23 ngo nari kwimenagura
Nemuventaza yamuroze nyamara ibinyoma uriya muntu watanze raporo aravuga ngo kiriya gihugu hafi 40% bafite ikibazo cyo mu mutwe umuntu ariko bimeze eh uko ari ibintu bakora ukareba n'umwana w'imyaka 2 ntabwo yabikora ne yajya bagira ngo abantu nibigo ryo mu mutwe oya ni arahantu njye mbona hitwirurenge mu kitumva ingoma uvukiraho ugakuriraho ukabera general aho ukayoboraho warangize wagera ibukavu ukagira ngo isi yose nokwitekereza nkawo nyindekereza kuri ko bimeze sabunyakiri ari kuzukwarisha kugira ngo baze reka tube tureke ayo ngayo imurenge ariko nta kintu wa murenge na mahoro kugeza ubona shakishije na mahoro uhere ikasiba ukageza inganje na mahoro karimi na mahoro usari itangazo rya ryasohotse baryitirira General Masunzu ngo risaba bavuge ikinyarwanda bose ngo guhunga nyuma y'urupfu rwa Gisore ariko babibeshuje kandi ndabizi ko atakorera iryo kosa bikurikiranye n'abakorera wari uzi yuko inama yose ibaye kise perezida Tshisekedi yohereza kamere uzavuga ibingibi mu nama idahuye bidahuye yakohereza Chirigonza niba ari Chirigonza Chirigonza atuzavuga ibi mu nama ahubwo babaye iciro ry'imigani noneho batapa Morsi je gusa bakoreza baba depute bari muri EAR bagatongana mu nama bakabihanangiriza ati ibyo ngibyo ntago ari byo byatuzanya ariko ejo bundi ngo barabihanangirije ibyo ntago ari byo byatuzanya hanga urumva ati mujye mu aba professionnel baziko ibyo nibyo bizakemura ikibazo bakemuye ibibazo bafitanye bakareka ibibazo mu bindi uzi kujya kwivuza tariki 26 z'ukwezi kwa 11 ateganyijwe inama izahuza aba ministri oya abakuru b'ibihugu ahubwo zabera he izabera Arusha muri Tanzania bayes izageza kuri 14 kuri 24 ushobora kuzaba iminsi birahari japanse urumva tuyitege mu reka twitegemo M23 zongira igirizo n'itamo bo iyo ngingo ntago yaburamo gusa harimo amacenga byinshi bazicara Burundi buvuge abandi bababwire batese mwagiye kwivanga mu ntambara bonye ku Burundi mu itangazo ryabwo ry'igisirikare cyabo harimo yuko ibihugu bya East African Community ntacyo byigeze bifuka mu kwitangirwa z'imodoka z'abasirikari babo boherejwe muri misiyo ya EAC ariko ntibigeze bavuga bati natwe twakoze amakosa yo kujya muri misiyo ebyiri ari natwe ba perezida an exercice b'umuryango ikindi hazazamo ese bimeze gute turabizi bazavuga ngo bazishimira gaho gahunda zigeze kugarura amahoro mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ubu bari kurepeta bahora bishimira ngo intambwe urumva gusa ntacyo bizatanga ana gitege aho bigeze bigeze wandabaga Sadeke na warimo ngo ibice ntago biri kujyamo neza Sadeke ntabwo ibihugu byose bibivugaho ntabwo biri kujyamo neza
ari bivuga ibitire ka tubicikirize inteko ishinga amategeko ariko nanone gukubitwa kwa barundi ari bihugu imwe byarebye biravuga ati ari hari umuriro kuko nabo barakurikirana rega nabo barakurikirana so ngaye nguko rero ngo kuko bimeze cyosabwa no gukora subscribe ugakora share ugakora na like kugira ngo uje wakira ibiganiro byacu bya buri munsi reka turebe inkuru y'uyu munsi cyosabwa no gukora subscribe ugakora share ugakora na like kugira ngo uje wakira ibiganiro byacu bya buri munsi tujye kureba ni inkuru ikomeye cyane Teo ibyiyi nkuru ese iyi mitwe twize gukora iki kiganiro dusanga abahushura iyi mitwe yitwaza ibirwanisho yavutse ite niyo mutuhe duce ese ni bande banyirayo iyo duhereye muri Beni tubona banzangi niho banyiriza Kodeko urumva zazengereje abantu ni ministre nibyo urumva Kodeko niyo gica abantu ikorana na ADF naru ariko kirirwa hariya avuga mangambure nyamara ntafatwa ngo ashikirize iki ashikirizwe inkiko babiriyeho kurinda imitungo yo mu bujura ngo ni hirwe ibeshyera ibindi bihugu ngo biyeza gutwara umutungo wabyo nibo bawugira gute nibo bajya kwigurisha mu bindi bihugu byabo byo hanze nk'uyu munsi mutungo urimo ranyura i Burundi sibyo yes ujyanwa nabandi umuntu bita Nzangi nabagenzi be nibo banyiri Kodeko n'uyu munsi uzuvuga ngo ngo hapfuye abantu 14 nibo bafatanyije na ADF naru sibyo tuze hano muri Masisi hafi noneho amaze kuba hastare abantu bamaze guhangayika abantu bamaze guhura n'ibibazo bitewe n'abayobozi bo muri kariya gace reka turebe uduce tutagira abadepite sibyo hariho biti buguri nta mudepite bagira nta mitwe ihavuka turebe aho bita mu Gitovu ni hakuno yazarubaya yazakibabi yazamatanda na zangungu na zakiniki na zakaniro sibyo Gitovu nta mutwe uhaba reka turebe gaza gashebeli nta mutwe uhaba wari wafite umutwe yari wabitaga uri abayerutse kwica bayerutse kwica yitwaga nde wiciye mu gihagoma eh biciye mu gihagoma nibagiwe izina rye yabagiga shebe ariko nawe yaravuye za miyanja yego urumva ni ukuvuga ngo byanze bikunze niwe waruhari sibyo ariko nanone nawe abe yari arabakuye za miyanja abazana igashebe urumva reka tujye hakuno yawo buri azamushaki yari aza abantu bikagusa nari azaburamo bandujwe nkakagusa bandujwe n'abanyamyamitabo ariho bagiye bashingaho bitaba abazungu noneho baragira gutya babazana kagusa kagusa nabo bagira gute binjiramo urumva bari abazungu tubasanga ni nk'ishami rya Magrive basanga bavuka yazanya mitabo no kujya hirya za kibarizo iwabo wabakirivita honorable kirivita nubwo bakirivita bahageze bavuye aho bitigahe ni muri rucuru niba ntibeshye ise bamwimuye ari directeur wa école primaire yari gahe bamwimurira ikibarizo
ageze kibarizo barahaba kibarizo harazwi ni abazungu babaye nk'abakomoka nyatura babazungu noneho tukagaruka hino utazagisuma kuzamura za kaniro na za kinigi na za kibabi ariho havuka ba seninga havuka nyatura na za pareko urumva hariya muri kariya gace hari honorable seninga akaza honorable jiste umunyarubaya urumva akaza sebishimbo hafi ingungu urumva noneho impamvu zanyisije aba bagabo bakreye iriya mitwe mu nyungu zabo bwite yes aba ari ku nyungu z'abaturage kuko hari imitwe yabaye kureye pari banda yishimiye n'abashamamba n'abaseninga n'abandi bashaka kurwanya uwo bita mwangacucu imitwe iragenda iyi ntambarije barayikoresha urumva noneho muturage nta kibazo afite uko abaturage benshi tewe nawe uganira nabo barakubwira bati natwe twarumiwe tujye tubona ibintu tukayeberwa amaherezo yabyo sa amafaranga bahereje uwo bita mugabo na mayanga afatanyije n'aba depute bagashora abaturage mu ntambara bagafata amafaranga bagahereza bariya barwanyi baza wari kare bakababwira bati uzibeshya tukamubwira ngo ajye ku rugamba kanga kujyayo tuzamwica sibo bari kuva za bunyakiri na bari ababembe n'abakiwendoraza kubagaruka wowe abaturage muri kwicwa n'abayobozi izi mari zingizi za rubaya sizo bavuga bati muri harimo imari zacu zizarindwa n'abana bacu ntago byari bibi ntago byari bibi kuba barinda ibintu byabo ariko ahantu byabereye bibi muvandimwe n'uburyo bashoye abasiviri muki mu ntambara ababyeyi uyu munsi bakaba bari kurira yo kwarika noneho wicara urebe numva ngo biriya bice byo hakuno y'umuhanda nta kibazo bifite abwo ibice byo hakurya hakuno y'umuhanda uzamuka za rubaya za kibabizaye hose niho bafite iki ikibazo none ngiye nkicara nkavuga ati se mwabayobozi mwe abaturage muri gushyira mu kaga urumva abaturage mwakagombye kwicara buriya seninga mba cyagiye bari bicaye nk'abadepite bakavuga bati iki kibazo nyamara cy'intambara kigere gikemuke nibyo byari byiza ariko hari indi amburera iri ku ruhande undi mutaka uri ku ruhande urumva uyu munsi ndababazwa n'umuntu nk'ubu ngubu mu bihambwe nta matente bafite urumva nta matente bafite se bishimbo burya nuwi matanda sibyo none mu byukuri aba bagabo ko ari bo bakagombye kuba bagabo nyabagabo bakicara bakumvisha kicasa yuko bagomba kumvikana ibibazo by'intambara bikarangira ko ari bo bagiye boshya bari abantu ngo bagende bajye kurya inka z'abatutsi izabo zikaba ziri muri masisi zonyine niki muri gukorera abaturage mu by'ukuri uko bari babitangiye byari sawa ariko hari undi mutaka rubakingirije ku ruhande hari irindi rido ryari bakingirije aha turi muri norukivu noneho umuturage ari kwicara kugeza uyu munsi abatutsi barahunze muri turiya duce bari kujya gushaka ukomoka ku mututsi mama we ni umututsi papa we ni umuhutu papa we ni umuhutu mama we ni umututsi byabaye intambara nabyo noneho niho bagezweho
urumva ngo namwe murimo twaturaso twabo noneho bandi batavuga rumwe nabo uwo bakeka ko batamuzi ubarimo gakurwaho iki ishusi hari akurumenete aruvunda hatiye benshi muri site komeza ariko ntarajyayo nayo ngaruka gato kuri nzange muhindo muhindo ngiye ndi kwibaza uburyo yakiriye umutwe n'ejo bundi ari mu bantu bakiriye abazarendo ubyibuka yego n'ejo ejo umusi ejo bundi vuba yajyanye abanyeshuri ministre we ministre w'uburezi bajyana kwiga igisirikare ya kaminuza imwe yaba veranda mutsanga hano ya veranda mutsanga ni gute ministre w'uburezi abari buje gusansibiriza ari nawe isuko ari kurera cyangwa ari kuroga ministre w'uburezi kubera ko sinyamyumva tuyunyaruke muri side rero maisha watinze kuba depute ariko nge natinda ku bantu batatu yego uduce twinshi ama commune amantuze ya Sud Kivu akomokamo soit mu depute soit mu musirikare ukomeye soit ministre harimo ibibazo ariko byose ni kimwe byose ni kimwe eh no kuvuga ko ahatari mu depute harundi muntu wishikirayo wishikira kwa president de la republique reka wenda nkwereke hamwe na hamwe tunabihuze nibi turi kuvuga hari abadepute bakiri en fonction sibyo ariko hari nabandi bavuye ariko basiga umuzimu bi kaduhere kuri bitakwira bitakwira ntakomoka hari ya zaremera yego uyu niwe wa mbere watumye ubwoko bw'abapfu rero buvukamo za mayimayi nyinshi harimo za mayimayi nyinshi a b c d ndiriwe mvuga mayimayi bishambuke mayimayi bintu nk'ibyo ngibyo uyu ni yakomoka n'inama zose zikomeye nahazibera na za uvira dufite witwa depute witwa pardon yitwa pardon akomoka yitwa birarumbiri iyo birarumbiri ni nagace no mudepite bavuga ko ari umufurero ariko akagira umubyeyi umwe w'umunyina aho kubirarumbiri niho hakomotse abasore benshi basenye imurenge hari uwitwa ni ukuvuga abo basore benshi bibumbiye muri iyo mitwe ya za mayimayi hari uwitwa Nehemi Mwiranya n'umubembe uyu Nehemi Mwiranya ku bantu benshi bamuzi bavuga ko atagiraga n'umutima mubi ariko babimushizemo bivuye ku wundi wabaye vice perezida wa w'itegeko nshinga amategeko igihe cya Mobutu witwa ngo Ntihazurundi Bembe iyo Ntihazurundi Bembe n'abibaraka ibaraka ahantu imbibi na navuga ko ahantu imbibi na n'u Burundi na Tanzania unyuze mu kiyaga cya Tanganyika ahibaraka ni muri territoire ya Fizi Fizi twakuze bayita zone rouge urumva kubera murera handi hose yarashize ariko niho murera isa ni yarangiye nyuma nubwo nubikiri bakomeje kugira ingenga bakomeje kugira iyo ngenga bitekereza ishingiye ku moko aha kandi niho hari kitwa Hewa Bora twigeze kukivuga ariho uyu yakutumba komoka si wabo sibyo ariko Hewa Bora uzirikane kurya Kabila Repere ariho yari yaragize makiye arwana na Mobutu kugira ngo bahagire ahantu hakomeye uyu nguye yakutumba baramushinga nk'umuofisiye n'umusirikare ubundi ariko nyuma yabwo amaze kwiba Kabila arahunga kubera amakosa Kabila rero amwirukanye muri ibyo bye aba badepite ntekereza ko nabandi ba general bitwa basikatende abitwa ba
ubanza ari ba Rwica n'abitwa bande bakera barabasirikare bamubutu nibo bamuhaye umugisha kugira ngo aje muri rishamba. Ndashaka kuvuga abantu bakomakomeye bagiye babaho ariko ariho nabazima hari nk'abitwa bamuhivwa muhivwa ni umudepite ariko muzima cyane unavuga ati ibi bintu muri mukukora niyo mpamvu je umva rimwe na rimwe harimo abapfurero bamwe ubona nk'abarya bagiye kwakira gisaro bakira nde buriye bariye ni babandi badashikiye bire bitekerezo biroze bivuze iki rero hari imizimi bitono uyu munsi tugenda ducukumbura tukareba umuzi w'ikibazo none uyu munsi president hari kisekedi yari haye mugisha ya mitwe yose ayigiza abazarendo ati mwarakoze nuko niki niye mpamvu waruvuze muri norukivu ni kiraro bari yabatipe ni kiraro ya mitwe nibiraro bashiraho kugira ngo babashe gukira vuba kandi byihuse mu nyungu zawe bwite batitaye kumuturage no kumaraso y'abaturage ari kumeneka muri sidikivu no muri norukivu bigiye guhindura isira byo biza mu isura ya moko reka tubivuge gutya abagabo bakoranye inama na Perezida Tshisekedi baramubwira bati hari hano turahazi neza tuzasensura M23 ese koko bamubwije ukuri tuvugisha ukuri baragenda aramubwira ati dufite urubyiruko rwinshi abaha amafaranga abemerera imyanya mu buyobozi barangije baramubwira bati tuzabikora uyu munsi habonetse defete iragaragara habonetse defete batwihanganire gripe zimeze iyo turyama nitwari gukora ikiganiro ariko nuko tuntakundi batwihanganire defete yamaze kugaragara ku buryo uyu munsi ni gisirikare cy'ubwacyo cya FARDC bari gutoroka. No gutoroka se. Urumva? Noneho uyu munsi aba bagabo bashobora kuba bari kwicuza. Erega kwaruko wenda azabamo kwiba amajwi niba ayo matora azaba. Ubundi aba bagabo ninde wabatora? Niba nabatora. Yego. Bazaba batoye umuriro uzabatwika ni ibikorwa byiza babaca ni imihanda ni ibibuga byiza by'indege ni ikoranabuhanga n'amashuri cyakora amatora aragwira niyo mpamvu barokore bagera bakavuga ngo turi kumberuka rekumbera yise abwo ni impera impera gusa nikute nibute amafuti ashobora kugira ijambo kurusha kurusha ukuri kukangwa pe ariko amafuti akagaruka kandi abantu benshi bakayahumugisha amayi ari cyo mbona ingaruka kuri ibi bya biri kuba kugeza uyu munsi mu rubyiruko ruzavukisha rushobora kwiga bamwe nk'abayitirere muri aka gace impamvu ni iyi ukuri guhari nuko abaturage bararambiwe ahubwo baratinya kuko niba mu rubeya bagera gutya bakavuga bati turahagurutse turambiwe imisoro yanyu turambiwe ubwicanyi bwanyu sibyo wajya kumva abaturage mbese ni nko kuvuga ngo kukwirukankaho waruhishije ibirayi n'ibishyimbo inzara yari kumereye nabi ubona bihiye bigeze ku isahani ikintu kigakubita ngo pa ari barahinze bari bageze igihe cyo gusarura
urumva uko guhoza kunkeke abaturage ujya kubeshya president wa republika ukamubeshya ngo tuzatsinda intambara n'uyu munsi babeshya barabeshya umva maze nkubwire tewo barabeshya numva ngo Kabila na coach Tshisekedi yinje mu mukino ataza n'umunyakasaye baye mu bubirige azana ibijura urumva azana ibijura ibijura nabyo birema iki ibindi bijura birema ibindi bijura none bisanga harimo ibindi bijura byakamiritse urumva bitangira kubabeshya Tshisekedi uretse nda abaye president yarazi muri noro kivu ntaho yarazi pe Tshisekedi se ko ari Kinshasa ni Burayi hari ibi ni Burayi ntaho yarazi muri noro kivu naba bagabo mu byumve mwababyeyi bagiye baramubeshya bamaze kumubeshya arangije nawe aremera avuga ati FDLR Nyatura Pareco CMC APCRS mugende mugire mute ngaho mugende turebe umusaruro wanyu za plan F A B C D E F sibyo no kugeza amakingo yanga ya rero harimo ikibazo cyuko abantu bose babigishije kwica nabo batari gutinya kwicana ubu intambara ya Muventuru wa wenda nibafata goma bagafata nibindi bice na za Bukavu afite ikintu bazamanaje ngabaturage babagarure mu murongo sibyo tugarukye ku Rwanda rwa leta nibiguma gutya sindagura nibiguma gutya ayamoka azasubirana amasiga yatangiye gusubirana yaratangiye ariko baracyafitwe na leta baracyafitwe na leta ariko nyuma yaho bose amaze kugira imbunda wagiye bumva ibiganiro bose bafite ikintu bagiye babika kuko leta yananiye kumanajinga no kuzibakuraho mu gihe bavaga ku rugamba bikwepeye ubuzirabitse kandi imbunda zikomakomeye abahunde barazibitse abahutu barazibitse abatutsi barazibitse kuko nabo bari muri Muventura bavanze n'abahutu n'abandi n'abandi abatembo barazibitse abandi barazibitse abashi barazibitse ejo mutegereje ishano rigiye kuko ni ukuvuga ngo none ya moko ni yagiye kuzajya agira gute asubiranamo bica mbere yo gusubiranamo rero yego nta gaciro umusirikare w'igihugu gifite aya konako kariya konako naka mwatsi nako bagaya abaturage nibashakira bajya vuga ngo tetwa byarabitangiye kuva icyo gusa cyakavuga ngo bari gufata abantu bagatwika urumva uyu munsi umusirikare w'igihugu na jambo afite ikigiye gukurikiraho ni ingaruka ziki z'abategetsi b'abadepite n'abaministri n'abasirikare bakomeye bashize mu baturage ubitegereze rwose kuvangwa mu Venturua nita na haba ikigiye kuzakurikira muzakibwa kumuhunda azarwanya umutumuta ko arwanya umuhunde abahunde bifatanye n'abatembo bundi mukocorana bamaze bimaze iminsi leta iragendaga kumakuma ariko mbabwije ukuri ko mutabona cyamutema kuni bwije ukuri bazabona cyamutema kuni twisoreze bizageza ryari se igihe nanjye ntazi iko ibirivuga akorwa iki akorwa iki ababashoye muri ibyo bibazo nibongere bagarure bagarure ibyo ibyo bakoze niba batangiye kujya bavuga ngo abadepite babahunde bari kujya kurega babahuta ikinci asase ababahuta ati natwe tuzabemeza acyo umva aruga ndiho ibivugirwaho ntabwo bamenye ko bari mwiza bigira ngo bari muri bari mu muriro w'intazima hari ikindi cy'ubugome
nzaragushira karunshira ora nibyo nkeneye kumenya hari ikinyoma umuntu akaza akavuga ngo kugeza uyu munsi ngo aho imventura rifite hose bavuye ngo umakengateza amaboko ngo ari kumupaka ngo yasubiye Uganda kandi bigasoma kibaza urebye ikintu kiriho Theo ukuri ku kugenda kwigaragaza n'ezo umuntu arahagarara ikicyo azaga babo kuvigoma kugera kibumba rero metero 302 na 30 bitarimo baramwumvise wabo ndiwambara rukanda nuba ngo umuntu w'ikinci asa ntakeneye kumenya ibyo muri byo muri ES ibyo bintu ntabishaka kubimenya kuko mwebwe abitabanyarwanda mwese baba bashi baba bahunde baba bahututsi baba bahutu babiki bose n'abanyarwanda kuvuga umva rero ngo hano hapfuye abantu era goyi muri baragos dusos biranze icyo usabwa no gukora subscribe ugakora share ugakora na like kugira ngo wakire ibiganiro byacu bya buri munsi twebwe icyo tubereyeho no kuvugisha ukuri uzatwanga zatwange ariko tuzavugisha ukuri amahoro y'Imana akomeze kubana namwe kandi nahuta bye tunashimira aba abanyekongo rwose bakomeje kuduhamagara batubwira bati ibiganiro byanyu turabikunda urumva n'abanyekongo mwe natwe turabakunda kandi tuzavugisha ukuri urumva kandi aracyari byiringiro kandi aracyari byiringiro Theo wakoze Imana igumugisha merci.